yemelelo. Ah, umva rero minyone. Mhm. Uranyumva neza? Yego. Kandi nzi kutandushye. Oya ntabwo nabikora. Dore ni byiza kubona ukora nkaha nga. Mu kigo kiza nk'iki mboneza minywere. Ukora te. Uzi ko bagabo dukunda gacupa. Yego. Ari ngiye wararutameza bindi se nabandi. Umaze kubibona aho waboneye akase hano. Kabisa. Urashimishije rwose. Uri umuntu wacu. Ukora nkaha nga. Ariko ibyo tukorera uramenye Suzana ntagomba kugira akabango kamutarukira mu matwi wabyumvise ega no maze no gukura maze gucakenge rwose nibyo byiza ega ntawe rero udakura ariko rero nanjye nukubika ibanga nanimira ugomba gukura sibo nibaza bakurangarira ubundi oya nyine ntabwo byabura ariko oya bimeze neza ariko ubundi byagendaga. Oya ndabona no gakora neza rwose ranaberewe. Ntacyo wowe nyizera ndabikora neza. Nkongere se ndabona kashize. Nk'umwana wacu. Wanyongera. Zero karindwi. Ariko rutameza abiri we. Kampamagare. Halo? Ariko atitaba sigara. Halo? Arutameza abiri ariko. Allo? Namuno? Uri hariko. Rose wahageze? Kare nayi nzoga nayimaze mpaye indi nayimaze uri he rwose ariko nikogeze kuri hoteli se? Nahageze. Yaga nta munozo? Niko? Ariko turaburanye niba ari akazi n'imbeshye rwo kaguheranye akazi ni kenshi tugomba kugakora iyo tukabonye asiko akazi kabuze igihe no kugafata neza ushoboye kuri chance yarwo turi kuri chantier dufite imirimo se ni amafaranga rero nzahakura ntabwo byatuma rero utagura agacupa nanjye ntabwo nkizi ibasha rutameza abiri niko ariko ntiwiyahura unyitereza nsengeye rwose baguheka se wazanye abaguheka se bitwaye iki se niko ariko hano hari amaroki ushoboye gusina ni n'amahirwe n'amahirwe mbonye se kugira ngo nuza kundaza uba wabobeye naho ndabyo kugira ngo byamushinga wacu rero ngira ngo umfashe akantu k'agasoko nabonye iryo ryo turarikora isoko ry'amafaranga angahe zari miliyoni niba ari cumi na zingahe icumi zirarenga ayo ni amafaranga nawayaga arafatika ariko kuri wowe urumva utwo dufaranga wadufata niko yewe ndagufasha ntari ikiguzi ngusaba ngewe none se ariko rero ariko hari n'inkuru ufite inkuru ishyushye harya kamari ngo byagenze bite mu mwanya wanjye kamari abagabo bajya byawe ntabwo umenya ibyamubayeho ngo yaguye kamari yaguye mu musarane mu musarane ntabwo se wari utinze ariko se umugabo ungana kuri yanyuze warakanze maze nkubarira ariko reka duhamagare minyone abanze agire minyone umva shamba tukubwire ntabwo ni minyone se minyone muri umuntu asuzana asigaye gukora niwe ubonye akazi hano yamaye uraho minyo hano se mukora mwiyambariye amakariso wahinduye se icyo kunywa sikoro ukinywa oya ni kapeti peti sikoro gashyushye gashyushye n'akarahure niko kamari rero reka mvuge ukuntu byagenze byagenze bite kamari urabizi mu minsi yashize abantu baba muri lockdown yego bajya kunywa inzoga bihisha ahantu iyo mu gikari si inzoga bagiye urumva noneho agiye kwihagarika baramubwira bati kugira ngo bihishe abashinzwe umutekano aravuga ngo namanuke inyuma mu rutoki mu rutoki agwa mu gifumo ageze aragendeye kuruta mu musarane utagikora umugabo nyaminaga amagabo maze amera nkeshe reka nze ndaje nkubwire reka mbe shubijemo laptop tubanze oya mbwire iyo nkuru ishyushye rwose muri akamaro ku buryo aba bagira ibyago niko wamubaze yega yega ufungura sha nakangaka naka rwose ariko rero muryohe shobora koze yega yega sageze ngo sikuntu karyoha uko abaye ese
Kuhaje urufuro gusa se ikira. Ibirahuri byabo. Sikubuze mu bwacu. Soma ufite inzoga nge sinzi ibyo wasengere. Icyo kongo rwose nyifata nk'ifasha bere. Nuko waje mu murima muceri kwa ariko. Aba byumvikana. Oya soma gakya. Usikora nagucurangura. Yego yego. Nakubwiraga bya kamari rero. Kamari rero ubwo kubera kunywa inzoga biherere bitanemewe. Agiye kwihagarika. Ubwo abantu bahagaze. Aragiye kusa mu musarane. Umutoki. Non, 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 Kamari yagende yabaye iki? Eh kamari gehe. Bani bamufashe. Eh. Birangiye bajye kumushaka. Bajye kumushaka ndakubwiza ukuri ngo basanze umwana umugeza aha. Agiye kurengerwa neza neza neza. Urumva? Babarahuruje. Kamari wa mukumuro umusarane. Birangiye rero reka. Ariko barasitse baratembaga. Abantu baratembagaye. Reka bazashaka rero kumukarabya bibi kibazo. Bashaka kuno mukarabya kugira ngo barekwa mukuraho umwanda n'intambara. Yewe kamari rwose. Hakaba umugabo rero rufite akantu kamodoka kaherigise kamukikorera iraye. Amushyizemo inyuma. Kamari amujyanye mu kinama. Ngoje kumukarabya nkoze imodoka. Bararyamisha. Bageze aba namba batrakata abatungu batunumbi 50 bati. 50. Bati yiterera irahenze kuyoza. Bati 50. Barampamagara rero ubwo nibwo twateranyije turateranya kamari barakarabya. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un Kamari. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si akabura ko natakikubona sinzi niba utagitahariya niba usigaye utahabwije oya ndahari ndahari meze neza hari giye mbakuze nange ariko muri iyi minsi narindi mu kazi tufite akazi akazi kenshi akazi karabonetse ariko mugani wa buriya akazi gahari ngombwa ngo umuntu agakore niba mbirya namaze bose batunzwe n'ubusa ntibarya tamizabiri yo kwari tamizabiri allo allo ari ku green hamuno ndakumva yesu uranyumva suranyumva ibiki urumva aya mafaranga 2000 wasigiye urumva ari buve miki ngo iki asundu uri he ibihumbi 2000 nayo sasize 5 urakeka ko ari makeya umva kandi umva ndashaka inyama ifriti ntibure nibyuko bibiri bya mayoneze ariko nkunda na gatoki urabizi ubwo ninza ndahita ngo iki wintera umujinya uri hero ukobwa ngo 2000 harabanye ukobwa azashobora urugora hari ngo niki kindi ushaka ngo mayoneze ngo inyama ngo niki kindi eh nigitoki reka rero nkubwire na salade ugende uje kurawa mugore wawe wo mucyaro ashyemo kokombre icyo gitoki agena agiteye munsi nahari iwanyu mu cyaro ariko umugore uvuga umugore uvuga ngo naje kuruhira iwawe umugore uvuga wamukuye hehe nyohereza amafaranga se nyine ha ubaho nta mugore bahongira ndakubwiye ngo nyohereza amafaranga ureke kumbwira ubusa niwe Jacques Sony ariko amafaranga ushaka kuyajyana he ndasaga guhaha nibiki uragura utambwiye ibihumbi bibiri vama inyama bya nini nusu inyama ntigura ibihumbi bibiri ya mugore azi kubarara Nimburi ko ntabure ukaje baraneze ko myana amafaranga ngomba gusiga. Sanga bihiye, sanga bihiye. Nta muno wintera umushinja nakwiye ngo nyoheze amafaranga nyine ntago naje kuhira iwawe. Ntago ntago ndi umunyacyaro ntago wansanze mu cyaro. Umwana wo mu mugi navukiye mu mugi. Ntabwo ananira ngo ngira ingegera rero. Gira vuba kandi nyoheze amafaranga mobile money yanjye irakura neza na kibazo cy'umutungo ifite. Oya amarezo yabuze amarezo yabuze. Tekesha yo ngayo kandi ibyo byose biboneka. Akose ubundi karagasaza ngo nta muntu uza ko ariko rase sona barimo bavugana kurumva bavuga ngo ibintu by'ibihumbi 2000 biki he ariko sasa sasa biki gihebo kanura makobwa kaza mwigondera kaba kana haza n'imbeshyerwa inzoga yakwapfa kuyinywera
Naisukira. Kaba kaguye vuto. Kansegamo ingi ataza kubimenya. Aho so rutamiza biri. Ara cyaka nsigaye ngira rero. Yebega kugira ngo no nk'umurimo w'umuceri neza neza o mu meshe. Eh? Umusaza karimo tindara. Ibyanjye mere turabikora gihe. Abantu barambeshye. Kongi twanje nitwabandi. Utamiza biri. Bambirya namaze.